Nanjye nkure hano hantu mu mazi abira imbere ashyira wanjye, nanjye mpanyurane umucyo, urumva usangaye. Nanjye naragotomeye ndakabya senkane mwana, ni ifirimu. Ariko Ntari bunayiryeho mwana. Wow, hari n'akabiya. Ya, wa. Hari ikibazo dusoma icyo kunywa turimo gukina akabiya? Icyo bitwaye se sibagirana muco muhanda se subi. Nta kibazo. Bari kumva se tokani. Enda hano, enda hano, enda hano, enda hano, enda hano. Tokani mu bishanga bro. Hagarara. Ewa. Nisi kuba nyinshi. Ariko nyine ewa. Diro ni diro, ntuzanire iby'imikino hano. Mura nta kibazo mfite, gusa umutima mubi gusa nyine nawe ushyireho umutima reka nawe. Ibintu se ubundi urabizi? Ni nubwa buri gihe ugenda kubikina. Oya, genda. Ndakwishe rero. Hera. Bwa mbere ngiye kubikina. Aho ushyiramo. Ugiye gukoresha bya biganza byawe. Nese ko utatumira icyo kunywa. Ubwo ninjije iki? Imitobe. Ndebe. Uranywa mitsingi cyangwa uranywa Primus? Cyangwa Primus. Wamenyereye ibigage. Wawumere Primus se. Ishyushye ikonje. Aha, mu mpereza ishyushye. Sawa. Ewa nanjye usukire mu karahura agapanashi gakonje kabisa. Noneho njye ni n'ubwa mbere ngiye gukina kino kiboro. Oya da. Seriye. Urakina imito? Ndi gukina imito. Ubundi bavuga ko uyu mukino ari uw'abakire. Uyu nta mukene wakinnye biya. Gusa ariko biriya bintu uze kubyitaho. Rero dore defo yawe ujya ugira n'imwe. Defo yawe ujya ugira n'imwe, ntabwo ibintu byose urihuta. Nyine uze kunkorera umuti tu. Muze kudushyiraho nk'ifi. Rero ko uyu muhambirwa nta mwondoro. Ntenza rufite ni nk'iya si bya bintu bavuga ngo ntabyo uzi. None ugiye kukinyikoreza. Ukina nk'umusirimu ibintu byiyumvamo. Iyo black igiyemo urangiye. Andebe. Nayikozeho sha, nayikoze. Igihugu kimpumyisha. Wijishe akira ikigage cyawe. Ase ubundi wazahinduye ukajya mu nzoga z'abasirimu. Byose se si bijya mu mutwe bikagukoroka. Nta matayo nanjye urakampaye. Akihera. Ase nkubiryamye ukareta ko nta mafaranga ufite. Bomva umeze ute? Sasa usubize ko mba nshaka n'akazi mwana. Wowe ugira ikibazo. Ariko nyine umenye ko akazi nyine mba ntakeneye, uzi kwihangana nyine uze kubimfasha musi byose. Icyo ntabwo twabanye nabi. Ikintu ugomba kumenya kimwe cya mbere. Ahubwo mufite amafaranga. Ndabizi uri umukire. Uyu munsi turimo turarya ayanjye, ejo tuzarya yawe. Humura ndabizi. Urumva? Byaciyemo nawe urabizi. Ngewe nta kibazo cy'akazi cyangwa muri system uko twayiteguye kiri buhinduka. Wowe gusa kwanza ndabona n'ifi ibonetse. Ariko mu kanya umusheri wanjye araza. Ntazi ugabanya ibintu by'amagambo, ujya uvuga by'igisimu ko hari igihe uvuga ukayabona muri asimu. Urumva? Uvuga icyo uvuga ibintu by'ibisirimu, uvuga udusirengenye tw'abantu bafite amafaranga. Hari ukuntu umuntu ashyiramo akavuga ati vraiment donc uribaza oui en tout cas ibintu byo gusatagurika ndabireka. Hari ibintu by'icyangugu byo gusatagurika. Ubaye nk'umuntu utanze ruswa. Wowe mbwira uti wowe rige kubera ko uri umuntu w'umukire uyu munsi wansohokanye nanjye nzagusohokana. Wowe uyu munsi unywe we nunywe Primus senkani. Njya werekana byishyura. Nta kibazo. Reka dusoze uyu mukino sherera baje tujye kwicara hariya. Nta kibazo. Umuntu ariko nubona avovuye agafi ntuzane ibintu by'amerwe kandi nawe ubizi neza ko hari ukuntu tuba twabiganiriye. Umura ugira ikibazo. Mbona ushobora kuntenguha. Ntabwo ndi ugutenguha. Kandi oya hari ukuntu useka nk'umukire ujya ucisha umuseke useka nk'umuntu gutyo sha. Gutyo sha. Ngo nibwo bwa mbere gukina dore two shot. Uyifashe itaragera. Two shot turayihaye. Uzi kwisura ikebo neza. Wambaye tushoti wihangane. Nawe ujya useka nk'abakire sha. Hari ukuntu ucishamo nyine kwa kundi nakubwiraga, hari ukuntu uvuka avuga uti wi buriya nta muntu uraho, dore izi ni tushoti na Agatushoti keza. Ese kunyitambisera. Hari ukuntu usanga nk'umukire sha. Gutya si wumva aho ntabwo usataguritse, hari ukuntu Ntabwo nsataguritse. Agashango ni ubwa mbere, ariko ubona ko ari ibintu umazeho iminsi, ubwo ushobora kuwukina n'urusimbi. Aho urumva ko usetse nk'umukire. Do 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 do. Kuriya sha. Ibyo mba nkubwira se. Uyu mukino ntabwo ari uw'abantu. Ntabwo ari ubwa mbere uwukinnye, ntabwo ari ubwa mbere. Uyu mukino ntabwo ari uw'abantu basatagurika. Uyu mukino ntabwo ari ubwa mbere uwukinnye. Reba hariya sha. Ariko njyewe ni ubwa mbere. Reba sha. Njyewe ni ubwa mbere. Reba sha, reba. Kaka nkubwire. Buriya kutagenda n'abakire nabyo ni. Oya, kutagenda n'abakire ni uguhomba. Ngaho ibibazo kuba ntazi iki kintu. Ariko ntacyo kuba mufite nzajya ngo. Ubundi kutamenya iki kintu uri umukire no kuba udafite perimi. No kuba utavuga igifaransa. En tout cas vraiment. En tout cas vraiment. Oui. Jewe nzi bya bintu ngo je mara ratete je tarafite beaucoup. Mama Tio de favorite photo pour j'avais d'abord ça que. Ibyo bya primaire. Ibyo nibyo nibuka. Byonyine. Ariko basi gicishamo umenye neza ko urimo kugenda n'umukire nkanjye. Ntacyo. Ntacyo. Hanjye sha. Reba. Reba sha. Ngaho itsinda kariya. Kariya akangaka kose udagafite. Tsinda kariya sha. Banza usomeho. Bampe n'iyindi. Oya, ubupirimusi 9 umaze kunywa. Akoje ngaho ikubite cyane igemo. Andebe. Oya, ubu nzakwigisha ngeze sha. Ubukene ni bubi. Oya, ubukene ni indwara. Kandi buryo buri nta mukire ubyina nabi. Dore ngiyo wabona irimo sha, ndebe. Ako se. Gira gutya. Iki kintu wagikinnye ryari? Arega mfite amafaranga. Ntabwo ibintu wakintu ukeneye sha. Reka nkubwire mwana. Ko sha. Uranyibeta. Niko. Arega ntabwo urwego rwanjye n'urwari bimwe sha. Dore reba. Gurara bavuga ko match yarangiye. Unsindanye. None ubu reka nkwigisha agashoti k'ubuhanga. Urumva? None ugiye gusa nk'ukina ku buryo aka kantu k'umweru kaguma hano. Nkwima umukara. Ngaho bukora turebe. Nibyo. Ariko rero ntabwo ndi buguhe tushoti. Aha ngaho ciya. Reka nkoreshe mestisha. Koresha shimi. No. Ubundi nk'abantu ubundi ntabwo waba icyo bita engineer. Utareze ibintu bita ibipimo. Urashaka kwikata gutya. Icyo bita ibipimo sha. Ntabwo byashoboka. Aho uyikuyemo urayaruye. Ariko nyikozeho sha. Urayaruye. Urayaruye. Ariko nkahara ntari kuhagera. Njye ntabwo nabwo. Abura ntijyamo njye guhita ngutsira. Burya abantu b'abakene urumva abantu b'abakene hari ukuntu nyine buriya ariko abakene hari ukuntu bazajya mu ijuru. Gusa ariko nyine reka nkubwire nta mukene wajya mu ijuru. Ibintu bidashoboka. Ko abakene bajya kwifuza kubi. Ubu nta mukene ushobora kunda gutya nyine akabera ndi umukire ngo nyifurize icyiza sha. Ubu ni ugupfa gusa. Ariko ntabwo napfa gupfa. Nta mukene ubu ni umukene. Ubundi do. Kandi rero reka nkubwize ukuri. Ye baba, ye baba. Akira yishiriremo. Yewe. Zana hano. Ndayikwima Rukara. Gute se? Rukara ndi buyikwime. Buriya umukene ntabwo yimana. Aho niho habi. Uko ukizengurutse rero niko umukene ararota nabi. Ba nta mukene usinzira. Nkwime Rukara basi. Nanjye nayishyiramo. Yayishyiremo. Akira sobiza gasha akira. Bampe n'akandi di. Akire ndebe. Hano baguhe. Cheers katuto ndebera. Mba nkubwira nyine by'abakenesha. Mu ndebera bakandi gaparashi gakonje neza. Ubundi aha ngaha n'umukino ugiye kurangirira. Noneho si urayinjiza. Ukuntu ubundi dore ukuntu abakire bakina. Urabanza ugafata gutyo ugahumeka. Urumva? Ugahita uvuga ngo mbese ngo ninyicisha hano gutya igakora hano. Iyi ntayirimo. Iyi ntayirimo. Uba umukino uburangisha ngwino twicara tuganire. Ngwino tuganire hosha. Naho ubundi ariko rero nushaka uzareka inzoga. Buri inzoga zo gusibye gukenesha. Ono ugakena n'ubundi ukennye. None se uko bizi hari imodoka y'icyatanu ibaho? Ibihumbi se? Imodoka y'icyatanu. Cy'idolari se? Wowe cy'abanyarwanda. Ubu se ubu hari wajya gereka abantu bingurana dutanu. Gereka abantu binyweye. Umva rero ukuntu bimeze. Akazi ni akawe. Uragafite nta n'umuntu ushobora kukwambara. Allah. Sheri uzamutseho gato twicaye ahantu mu kantu k'akabaraza ukuntu wahita tubona rwose. Hari umushuti wanjye turi kumwe ariko nta kibazo. Ndimo ndakureba. Sawa. Diro ni diro. Chérie. Oui, chérie. Ça va? Ça va, bébé. I love you too. Zana iyo ntebe gutya. Icara. Tubasuhuze namwe. Hi. Icara hariya. Cyangwa icara. Icara utanjya kure. Ariko nawe rero, ariko mana yanjye. Ntabwo nakujya kure. Chérie. So nagushyirishaho agafu ariko ntabwo nari sinzi. Aha hantu mwabonye ari heza kuko. Ya, ni heza, ni heza, ni uko twashatse kwicara hanze ariko inyuma bafite amapingara ameze neza cyane. Bafite amapingara ameze neza kandi kubera ubu ni umushuti wanjye. Akunda gukina BI niyo mpamvu twaheze hano tubanza kwikina aka BI turi relaxinga ko hari utaraza. Ako be, ubundi akurusha gukunda BI niyo mpamvu waje hano. None yansindaguye shama. Chérie. None yansindaga mbwira ngo shango n'ubwa mbere ngo nyikinnye. Yakubita ishoti nkabatire kare kare kuri mete. Chérie wanjye azi gukina biteye. Meze neza. Uyu munsi sinambaye se nk'abahungu none. Noneho byagenze. Nambaye nk'abahungu navuze ati none reka nkukorera akantu ka innovation. Bari hese ngo banzanire agafanta nanjye mbe ninywera. Uranywera? Sibabwira bakuzane noneho kubera ko uyu muhungu yihutaga. Reka mvugane nawe gato. Bigenze bakuzane agafanta. Komande bambwira ko ibura byibye nk'iminota nk'icumi. Noneho wowe ku buryo namubohora akagenda tusigaye twiganira. Nta kibazo. Thank you. Naho hano. Hano ni sawa nta kibazo kindi cyaho. Buriya ntabwo uzi ukuntu byari bimeze uretse gucomoka. Ejo nakoze projet ahantu ihagaze 4.5 miliyoni. None umutipe yambwiye mu kanya ama message arambwira ati wowe witegure mu masaha 14 ndakohereza byibuze 1 miliyoni naho ubutekereza nk'umuntu w'umugabo. Bigeze uyu mwanya message narayibona. Umva atari ibintu bikomeye noneho ubu ntako ntagize ntumve mbona mvuga ngo byibuze urabona byibuze nk'aya ngaya 55 tumaze gukonsoma. Ibyo nubwo ngo nawe nyeje musenkane ibyo 5 niyeranje. Arimo kumbwira ngo nibe ntekereje. Kandi ureba nka Sheri araje ntumijeho ifi ya 15. Ese umwana ubu ntabwo umukobwa ngo ifi bayishubijeyo. Noneho rero uraza kumbwira reka ngende. Oya wabuletse kugenda none se wasiga mu mazi biramo. Byaciyemo ikintu bitwaye. Reka gira icyo mugira ntusigare uri kumwe na Sheri wawe. Kwambwiye saa 11:15 byagenze gute? Ese ubwo wakambwe ngo mu kanya uramvugisha kuko igihe kidafite icyo gipresiza urumva ki? Ahubwo uyu mutipe nawe ndagutinde kunyohereza amafaranga, sibyo? Urabona nubwo nakuzanye ngo dusangire, ariko reka basi mugire ikintu musaba nk'umujama wanjye, sibyo? Byibuze nimba ufite nk'inoti ya senkana uyimenye itange nyishyure hano tuhave, urumva? Kuko akazi n'ubundi akazi kwamaze ukabona, urumva? Ariko byibuze ko nanjye hano mfite 200. Kikoze kamubwire ntabwo ngomba gufasha gusa nari mfiteho kenze tu. Ese uwo kenze zamara icyo ari nkawe? Sikirizo nari nagendanye umwana mfite nyine tuzi. Ese nawe ngaho mva kenze nk'umuntu ushaka akazi ufite projet ihagaze miliyoni igeze muri 4. Umuntu ufite ushaka akazi ka miliyoni 4 aravuga ngo afite 15,000 mwana kenze man. Oyeranje nk'umuntu w'umujama nawe nk'umuntu ushaka akazi, urumva? Nk'umuntu ukeneye akazi ejo, urumva? Ahubwo njye mfite 400 andi wenda se na sheri yatanga, urumva? Ariko njye nakuzanye nzi ko diri buze gukunda. Rero nimba wumva ari gushobora kugira ntugaro. Oya nyine wowe wumve neza telefone ibahamagara. Iminota 3 nirenga utabuyiyumva umenye ko uhombe. Ese ubwo nabigenza nanjye nkure hano hantu mu mazi abira imbere ashira wanjye nanjye manyurana umucyo, urumva? Noneho nanjye igisigaye ejo umbaze umbwira uti ndatangira akazi sangaye. Nanjye ntabwo tomenda kabya senkane mwana ni ifirimu nari bunayiryeho mwana. Reka musigiye kenze. Oya ubwo nta kundi numizo kenze ubwo iby'akazi urabizi neza ko telefone ihora ihamagara agaho undi muntu kamwereke kaniyeranje wese wenda we genda uri kumwe na madamu wawe. Ese ubwo nkubuze kandi ari njye ugushaka wewe ugira ikibazo. Okay, bunyoreje kenze ko nari nacagiye nzereka humura. Umva se miyo telefone arakwishyura 50, akwishyuye senkane ubwo andi 5 waza kuyambaza. Ubwo natakwishyura nyine sesha wowe wishyura hano reka ntazi zamuka vawe rukanga n'umutuma n'umuntu ahomba. Sheri wabaye bora Siko mwari muri mu nama y'ubukwe koko baby. Ça va? Ntabwo. Ndagukunda sheri. Nise ko mwatinze. So twatinzeho uriya muhungu n'umukene. Muhungu n'umukene yarimo kunguza miliyoni kandi yarimo kumbwira ko amafaranga yari namaze gusa nk'uyatanga. Ese ko narinzi kutajya umenyana n'abakene kandi uriya mutindi mwahuriye. Sheri urumva ageze ari cyanguza miliyoni kandi ubwo urumva nari mubwiye nifite 500 kuri telefone yamaze nise mbe nyaguhaye. Arambwira ngo ntacyo namumariye. Urumva ndabubwira rero n'ubundi urabona ko sheri twazanye hano kandi ahantu wabonye ko yabaye nkubona ngo aciriritse ukuntu dufite ahantu tugiye gusohokera. Ndabubwiye nubwo reka ejo azampamagare kuko ari umuntu nakopye ahubwo niwo guhamagaye ndabona ahubwo nyibonye icitse namukopye ibuka za modoka ebyiri navanye ejo bundi mu Rusiya zimwe wambwira. Salamu Musa. Meze biteze. Umva se. Wakire 10 mwana n'iminota 5 byonyine. Yego mwana, umva. Nyine nagiye aha boro nakubwiraga. Twabonanye. Babarukireho 10 pe. We. Gusa bine koko bine nta narebe reka mpamagare Liza numve niba yafite. Ubundi nsinjya ntinda kuko ntsindwa ku Fresh. Umva se man, hari akaboro nari muye nako wanshyireho 10 se mwana. We bikore vuba vuba ndakubwira. Kanshyiriraho kabisa. Urakoze. Nawe urumva. Umva se, ntari ubwo nyine turi kumwe, ubwo nyine njye ndi tayari tu. Urabitunganyije se? Nabisoje. Byarangiye. Okay, sa wowe noneho wowe ejo humure, wowe ejo kuko iriya gahunda uko uyikenera kose ndayitunganya. Sawa, gahunda urumva ibyo yarimo kumbwira, kuba mwemereye ko ejo nzamuha ayo mafaranga nta kintu bitwaye. Ngaho tugende rero nsohokana ahantu heza. Hano tuhave. Ahangaha wapi, na fanta yabo bayihorere. Okay, aho nta kibazo, reka twigendere. Nyine nizere ko ariko nyine ari ahantu heza ha fresh. Chérie. Baby. Ngwino twigendere. Siniyumvisha tutari kumwe ukuntu naba Nta meze. nubwo byabaho, nta nubwo byakunda. Promise uzaguma unkunde. Ni wowe wanjye. Wow, nanjye thank ni njye you. wawe. Okay. Urakoze chou, ahantu usumba. Manuka neza, manuka neza, manuka neza. Ariko noneho uyu Manuka munsi neza. nambaye gisore. Uyu Ndahambaye. munsi noneho, yego. Action. Mvura, njya nkubwiza ukuri, umugabo ubwira ngo dukonsomye 55 wishyure 50 nk'umuntu ukeneye akazi ejo, urumva? Ahubwo njyewe mfite 400,500, andi wenda senyise na chérie yayatanga, urumva? Ariko njyewe nakuzanye nzi ko deal buze gukunda. Rero nimba wumva ko ari gushobora kugira ntugaruke, oya nyine wowe wumve neza, telefone iguhamagara iminota 3 nirenga utabuyiyumva Ikibazo. umenye ko uhombye. Ese ubwo nabigenza? Umva se, miyo telefone.